Jyewe umugore yarambwiye ngo agiye kunsengera nta mwaka uri bushire ntabyaye. Arambwira uti kuba ntabyara ni njyewe ufite ikibazo si umugore wanjye. Nuko umugore akora mu ipantaro akuramo igitsina cyanjye. Urumva amaje kugikuramo aragifata. Umugore atangira kunsengera agifite mu ntoki. Aransengera arambwira uti wa mugabo we urifata uko tumaze imyaka itandatu utarabyara. Warangiza ukirirwa ubeshyera umugore wawe ngo ntabyara. Uti kandi uri umugore wawe aguciye inyuma rimwe ryonyine. Yahita asama. Uti umugore wawe ni muzima ngahubwo ufite karande z'imiryango baguterereje. Umugore ubwo niko afite igitsina cyanjye mu ntoki. Afite inkoresho yanjye mu ntoki gutya. Umugore aratangiye arayisengera. Uko ayisengera yakoze hirya yari igicupa kimeze nk'ikirimo ibivuta bimeze nk'amazi. Ibi bimeze nk'ibi nka glycerine. Arambwira uti aya mavuta nayo umugisha agiye kuyasiga kuri iyi nkoresho yawe. Uti kandi ndakubwiza ukuri ko wa mugabo we nta mwaka uri bushire utabyaye. Ubu ngubu guhera uyu munsi nugenda uratera inda bikunde. Umugore afashe aya mavuta anyerera asiga ku nkoresho yanjye. Umugore aratangira arayikarisa. Niko nabivuga. Muri ako kanya njyewe kubera igikomere nari mfite cyo kutabyara n'agahinda naho byari bimaze kungeza maze kuba nk'umusazi, naratuje ndavuga uti Mana reka bansengere kuko nzabyare. Umugore afata inkoresho arabanza yisiga amavuta ubundi arayikarisa. Arayikarisa iragenda irahagarara. Urumva arambwira uti ngomba kuyisengera ihagaze yose. Yose yashizemo nkayikanda n'imitsi yose. Uti iminuze nimba ari biki ngo banteze byose bikamvaho. Urumva umugore aragiye arayikarisa grafresi zo kubona bikubwira. Arayisengera. Ako kanya umugore amaje kuyikarisa aravuga uti ndabatokesheje izo karane ndi kuzibona zigenda. Ugiye kubyara. Uti ugiye kubyara. Uti kandi ngiye kuyihesha umugisha. Urumva uti ngiye kuyihesha umugisha. Uti ngiye kuyihesha umugisha. Uko umugore avuga ngo agiye kuyihesha umugisha atangira gufungura ibipesu byanjye by'ishati. Urumva aratangira arabifungura. Uti ngiye kuyihesha umugisha. Umugore ari gukarura mbona ko rwose yuzuye amavuta pe. Mbona ko rwose yuzuye amavuta. Urabizi ikintu nawe ushaka ikintu ewani. Uratuza ukareka bikagenda uko byakagenze. Ubwo umugore arakomeje uti ngiye kuyihesha umugisha ngiye kuyihesha umugisha. Nazi ko kuyihesha umugisha avuga ari ukuryamana. Uti ngiye tugiye kuryamana nyisige umugisha nyibobezeho umugisha niko Imana integetse. Urumva umugore ubwo arangije atangira kunkuramo ishati ankuramo ishati. Amaze kunkuramo ishati ajugunya hariya arangije ankuramo isengeri ajugunya hariya. Muri ako kanya nubwo wenda byitwaga ko turi gusenga nagize amakenga ndavuga se ibi koko ni Imana iri kumukoresha cyane abazimu bamufasha kuko yari yayihagaritse koko. Ihagaze iki hahandi yarasigayemo no kuyisiga gutya amavuta nkumva ahubwo ni ndabona bindi byirangirizeho. Ubwo umugore muri ako kanya yagize atya yari yambaye agakanzu yari yambaye ikanzu y'umukara n'igikora muri umugore yagize atya arayishabuye gutya arakuruye arayica abashukunye hariya amabere yose tipa abagiye hanze. Amaze kujya hanze bwo kumureba numvise ni ziranyishe nshaka kumuhagarika amazuti ibintu uri gukora kuko ni ibyanya byo n'Imana ibigusabye. Ariko mbona uburyo ari gutitira ari muri haleluya ari muri shimwa Mana kugukuyeho kino gisuzuguriro kugukuyeho kano gahinda uterekanye hesha umugisha. Urumva ako kanya umugore amaze gukuramo imyenda yose yagize atya bakuyemo n'umwenda w'imbere w'ikariso yari yambaye ikariso y'umukara ayikuramo mbona yijugunye hariya asigaye yambaye ubusa buri buri. Ahita turi muri saro. Urumva ako kanya arambwira uti tugende mu cyumba mbanze nyiheshe umugisha. Uti Imana irambwiye ngo tugomba kuryamana njye nawe kuko nuzuyemo imbaraga zayo nuzuyemo amavuta nkureho uwo muvumo. Uti iri joro urarurongoye umugore wawe kandi urarara umuteye inda y'umuhungu. Akimbwira ibyo ubwo mugihe nari ngiye kumubaza uti koko Imana yavuze ngo turongorane nyumva avuze iyo nda y'umuhungu ndavuga uti ibi bintu nibyo ntabwo yambeshye. Twaragiye ubwo genda cyambaye ipantaro ariko ubwo ibintu biri hanze biri kunanaba twaragiye tujya mu cyumba anjyana mu cyumba cye
urabizi ko ari umupfakazi nta mugabo agira. Twize mu cyumba ewana umugore uti noneho ubwo rero tugiye kubikora, reka tubikore neza tubyenjoyinge bituryohere kubera yuko ariko Imana ibitegetse. Utireka tubababaza abadayimoni tubashinyagurire tubababaze. Ako kanya umugore yicaye ku gitanda, maze kwicara ku gitanda gusa njye ntabwo nari ntarabyumvisha ukuntu ngiye kurongora umugore nk'uwo nguwo w'umukire. Ako kanya umugore ajya kubona umuntu afashe inkoresho yanjye, ibintu umugore wanjye atarankorera mu mateka. Umugore mbona aregereje gutya arayitamiye, nsa nk'uwikanze nshaka no gusubira inyuma mbwira uti hujya urajya he, reka dukora ibyo Imana idusabye. Umugore agira atya arayitamira. Umva baravuga ngo haba abahanuzi b'ibinyoma, njye nkumva ni iby'amateka nyine, nkumva ko njye ntahura n'umuhanuzi w'umunyoma ubeshya ngo antuburire. Ariko umugore yarantuburiye pe, ubu none ndahagarara nkavuga uti yarantuburiye. Ubwo muri ako kanya umugore yafashe igitsina cyanjye mbona gishyize mu kanwa, ibintu tubireba mu mafilimi umugore wanjye atarakora. Aje arambwira uti mbona ndi kujya kuyitamira ukikanga, ntabwo umugore wawe arabigukorera. Mubwiza ukuri sinamubeshya, ndamubwira uti hoya ntabwo ibyo birabaho. Arambwira uti ye uti umugore wawe se ntahagaze ijambo ryo muri Bibiliya rivuga uti jya uba indaya ku mugabo wawe, uti ubu uhuye n'undi mugore akabigukorera bikakuryohera ko waba urarutse, uti guhera uyu munsi umugore umubwire atangire yige uburyo azajya kwikuraho ibintu byose by'uburaya bishoboka. Ubwo muri ako kanya umugore yarahitamiye sayikojeje mu kanwa sayikubyeho ururimi, numva ibintu biraryoshye. Ndatungurwa byatani, ndamubwira uti uzi ko bya bintu kuko birenze, nari nzi yuko nta kintu biba bimaze ari ukugira ngo baryoshye amafilimi yabo bari abazungu, filimi zisa neza iteye apeti, ariko ntabwo nari nzi ko biryoshye gutya. Ntubwize ukuri umugore yarayitamiye nta handi yigezaga mu kanwa yose, ndavuga uti ibi ni ibiki, arayitamira noneho muri njye umubiri uragenda urasara wose uhinduka amashanyarazi. Umugore arunama akajya afatana hano munsi we nabyo akabitamira. Ibyose kuki yarankumbye arankumba, ndagenda ndashira bro ndashira kabisa, noneho ndavuga uti wa mugore we wa ntumwa we y'Imana ngiye kukurongora kuko ndumva noneho umubiri numvaga igiye guturika. Ubwo imitsi yose yareze ubwo umugore arayonkara aryoherwa akajya abwira uti ukuntu iryoshye se sha, arambwira uti ukuntu ingana ariko abaginga baguteze za karande z'iwabo zituma utibyarira utari ko bagiye guseba kuko tugiye kuyihesha umugisha. Barasebye numvaga ibintu ari kumbwira ari byo, avuga uti umugore nk'uyu nguyu usengeye umbwiye bino bintu, ubwo ni byo nyine. Arambwira uti detone uti tubikore neza tubababaze, uti udogore neza tubababaze, nanjye ndaguha neza. Nuko yavugaga ubwo muri ako kanya ntabwo nakekaga ko ari kumbeshya. Ubwo yamaze kuyonka arayonka kuko arangije ahita amanura ipantaro ayinkuyemo, imyenda yose bayinkuyemo. Ubwo tuba tugiye ku gitanda cyiza, amashuka y'umweru dede, amarido y'umweru, igitanda cy'umweru, ibirahure byumva mu cyumba kiri umweru gusa pe, ngihumura gite, reka abakire babayeho neza, reka tujye tubivuga. Ubwo twaragiye tujya kuri ya mashuka, tugeze kuri ayo mashuka ubwo umukozi w'Imana baratandaraje, arambwira uti se Dieudonne njyewe ntabwo uri bunkorere ibyo ngibyo. Ntambwira se ko ntabizi kuko, arambwira uti nakubwiye tubikore tubababaze umujinya ubice kubera yuko icyo bifuje kitakigezweho, ntabwo kizigera gishoboka. Uyu mwaka uzarangira ufite umwana w'umuhungu, uti vayo ubikore. Nuko umugore ansaba nyine kumukorera ibyo bintu byo kumusoma mu bipipi, mbega ibintu bibangamye, numvaga bimbangamiye kuko nabaga ndi kubikora nkuzaho ururimi, nkumva iminwa nayo iri gukoramo, nkumva amazuru nayo ari gukoramo, ntakundi nyine ndwana nabyo kubera yuko ewa ngiye icyo nashakaga ko ari ukubona umugore wanjye atwite.
ndabikora, umugore ubwo yambwira uti koza ururimi ahanga nkabikora, yambwira uti hano washyira intoki nkabikora, yambwira uti kora hano kwibere nkabikora. Umva twateguranye nk'iminota 30 ubwo nta kintu cyari gisigaye, twararyamanye pe twararyamanye. Natwe turavuga uti reka Satani tumubabaze nk'uko yabimbwiraga, nanjye nkajya nyimukubita akayumvira mu mutwe, nawe akambwira uti bashye abazimu bashye, tubababaze tubatwike, Imana itanze urubyaro. Ahamwe utareka Imana n'igisubizo, uti kuva nabura umugabo wanjye aribwo nanjye nongeye kugira uno munezero. Utareka Imana ntabwo igituma abantu bayo bababara, mpaka niyo yatumye tumenyana kugira ngo uyu munezero nanjye nzawubone, nawe umunezero wawe ubone. Ibyo byararangiye umugore ambwira tujye muri dushe, tugenda twabaye nk'abasheri turi gusomana inzira yose, ngira nzi yuko ari ukuryamana gusa bikarangira. Twaragiye tujya muri dushe turogana, za dushe ziba zirimo amazi ashyushye yarimo ibimiriwari mwoga mwireba, turogana nate nkajya muri muri miriwari, icyo koze nkabona ni umugore mwiza nkaseka, ibyishimo byari byandenze, ndumva ibyishimo byakurenze nkaseka, nkajya nireba nanjye ubwo ngiye nkaseka nkavuga ese kuki nk'uyu munsi Imana iba yarawushyizeho kugeza nk'ibyishimo bigize hano. Ubwo ibyo byararangiye umugore aratangira nsiga isabune ku bintu, arambwira uti reka nayo tuyoze tuyikureho imyanda, hasigaye isabune biranyerera kera kabe yarongeye ifata umuriro, imaje gufata umuriro umugore utari kumwe ntitwakongera tukabababaza. Waguhaye rero ewe sinzi na mwamaze kumenyerana mwamaze kubumwa, twariyongeye tuyikubitira noneho muri dushe, turi turiryoha ku isi noneho yo muri dushe. Niyo mpamvu bakiri bishimye bafite utuntu twinshi, utuntu tw'udukuryo bakorera ibintu ahantu heza, ahantu hasa neza, biriya byose nabyo nabonye biryo bigenda bibiryoshye. Ariko ndakubwira bro, nago wenda ndikukubwira ndikukuratira iby'uwo mugore, ariko ndi kugira wumve ubuzima bwiza nyine, cyangwa se icyo gihe ibyo urumva ubuzima bumeze neza. Nishimye mvuga uti uyu munsi ni naho umugore ndamutera inda muri uyu mwaka, bambwiye ko uyu mwaka uzarangira ntera uyu mwana. Ubwo ikintu cyabaye dukiraho muri dushe, twahise dukoreramo ibindi bintu tubikora noneho tunireba, umva dukora amaposteri atandukanye aho muri dushe, dufungura amazi akatumenekaho turi kubikora nyine, ibyo nitubona mu mafilimi y'abazungu. Ndavuga se ibyishimo biragumaho, nibyo uyu munsi ni ibiki? Urumva ubwo twarabikoze muri dushe bifata hafi nk'isaha, urumva umugore twarongeye tubikorera muri dushe, ibyo birarangira noneho turasohoka, ariko nareba ya mashuha, narebye amashuha uburyo ameze, ndavuga se umugore ubundi ubu yabasha kubifura? Kuko nyiramenyere no gukora buriya nubwo wenda naje no gukira nkabona amafaranga, ariko buri wanjye nta bakozi tugira, imirimo turayikora njye na madamu. Nabwiye uwo mugore uti ntago aya mashuka n'ibisuka bisigaye bimeze bityo, reka mbigufurire. Arambwira uti no no no, uti reka reka bireke, hano hari abashinzwe kuza kubyitaho, hano hari akamashini kamesa, ntugire ikibazo. Kumbe ubwo yari apartment uwo mugore yakodesheje abamo. Ubwo ibyo byarabaye birimo ibikoresho byose nyine birarangira, arangira arambwira uti ariko wa mugabo we, ibintu dukoze buri Imana ikunda ibanga, ibikoze kugira ngo yirukane karande, ariko ntubwire umugore wawe inzira byaciyemo, umubwire ko nagusengeye gusa, ibintu bimubwire bishobora kuguteza ibindi bibazo, pfa kuba tuzi icyo Imana yadukoreye. Uyu munsi nturare utamurongoye, wihangane ubikore, niyo waba unaniwe ntushaka kurangirizemo gusa, ariko rero umuteye inda. Umugore arabimbwiye ndataha, naha mfite ibyishimo, mfite akanyamuneza, mfite amahoro yo mu mutima, ndataha rwose numva ngo Imana inyishimiye. Nageze mu rugo, handi nageze no mu rugo umugore yandeba akanyoberwa, umugore akabona ibintu byose byabaye byiza, namuzaniye impano, naragiye mugurira agategeta ara mu mujyi. Umugore wanjye arambwira ati se mugabo we, ko wari umaze iminsi warahindutse, umbwira nabi byagenze bite? Ndamubwira uti bansengeye bambwiye ko uyu munsi ngomba kurara ngo uteye inda, kandi ni wa mugore wabimbwiye. Umugore wanjye bitewe n'uko nawe yari azi uriya mugore, yaravuze ati ubwo ni ibyanyabyo, iryo joro saa 12 nibwo twabikoze, twarabikoze murangirizamo inshuro ya mbere, nishakamo ituru ya kabiri, nubwo kare nari nabikoze murangirizamo inshuro ya kabiri n'inshuro ya gatatu, ndavuga utanga nutabyara nutabyara impanga nzabe ndibwa.
hashize ibyumweru bibiri wa mugore yarongeye antuma arambwira ngo aranshaka njyayo. Wa mugore arambwira ati ba bantu nyine ngo bakohereje ibintu bya karande bashobora kuba barahawe amakuru y'uko zitafashe ugiye kubyara, barashaka kongera kukoreza izindi karande. Uti niyo mpamvu naguhamagaye ngo twongere tubiheshe umugisha, dukomeze tubiheshe umugisha mpaka umwana wawe avutse. Umugore yarambwiye uti njye nawe tugomba kuzaryamana igihe umugore wawe atwite mpaka ubyaye. Mpaka ubyaye, umunsi wabyaye bizaba birangiye, karande zizaba zihiye burundu, ariko umwana wavuka amahoro atarwaye cyangwa apfire mu nda nta kindi kibazo kibayemo, kuko ndabona abagutereje karande bari maso cyane. Nibamenya rero ko umugore watwite noneho ibyo bazamukorera ni akaga. Umugore twaratangiye turaryamana, tukwezi kwa mbere kuvuyeho ajya kwa kabiri, dupimye umugore wanjye nsanga ntarasama. Umugore arambwiye ati yihangane, yihangane utegereze ijambo ry'Imana, riratinda ariko nirihera. Yavuze ko uyu mwaka uzarangira ufite umwana w'umuhungu, hari igihe uzaba umutwite cyangwa waramubyaye. Niba utaramutwita ubwo umwaka uzarangira umutwite, ntabwo uzarangira umubyaye. Umugore twarakomeje tukajya turyamana, bigeze aho noneho tutangira kujya turyamana nka kabiri mu cyumweru. Umugore turagenda tukajya turyamana, handi nari nsigaye ntaha no kurongora umugore wanjye bikananira, kuko nabaga nananiwe, nta na santima nyinshi nyine mufitiye, kuko nabaga nabikoze, nabikoze n'umugore nk'uwo nguwo w'umukire. Ubwo rero twakomeje muri urwo, nyuma hashize ubwo mperukana n'uwo mugore nyine naratashye. Ngeze mu rugo nahoye mpimye umugore wanjye nsanga ntarasama, ndategereza kureba wa mugore kongera kumpamagara tugiye kubihesha umugisha. Ndaheba, hashira ukwezi, hashira amezi abiri, ndasaba wa mugore yagiye katakimpamagara. Nitora ndamuhamagara, kuko undi najyaga ari bo mpamagaye, ambwira uti Imana yambwiye. Umugore ndamubura, muhamagaye ifoni yanga gucamo. Narifashe ndahaguruka njya kumureba iwe, ngeze iwe nsanga inzu irimo abandi bantu b'abazungu. Arambwira ati babagamo hano barimutse, twe tumaze ukwezi turimo hano. Umugore yarimutse ntiyambwira. Ku cyumweru naje kujya ku itorero ndamubaririza, barambwira uti uriya mugore burya yigiriye Canada ntawe ukibinaha yigiriye Canada yisangiye abana be, ubundi yari umushyitsi ntabwo n'ubusanzwe aba hano. Ndacanye nkajya nshyirwa. Ubwo ukwezi kwa kangahe, kwa gatanu kwituyemo, kwa gatandatu kwituramo, umwaka wituramo, umwaka urarangira umugore wanjye adatwite, rwose birarangira. Ndiheba nongera nsubira mu rusengero. Hari umugabo umwe rero naje kubwira ibintu byambayeho, uhara ku rusengero arambwira uti rero uriya mugore ni umunyamafaranga, uriya mugore hano mu itorero bose baramwemera, wumvishe unamuvuga nabi bagufata nk'umusazi, ariko njye ndabizi ko uriya mugore afite imyuka mibi, atari umukozi w'Imana, utafite impano yo kwerekwa, ariko afite Satani muri we ituma iyo mpano ye afite isubira inyuma, kubera yuko Satani ntabwo ishaka ko uriya mugore akora ibyo Imana yamusabye. Uti rero uriya mugore niba byaragenze gutyo, ni Satani wamukoreyemo, ntabwo Imana yakora iryo kosa ngo iguhe umwana ibicishije muri izo nzira zo gusambana, ugaca inyuma umugore we, kandi gusambana ari icyaha. Buti baragutuburiye, pfukama hasi usaba Imana imbabazi ko waraciye umugore wawe inyuma, ubundi utegereze, numubona uzashima Imana, nutamubona zaba ari imigambi y'Imana, ntabwo uriwe wa mbere si nawe wa nyuma. Bro, narihebye. Umugabo arambwira uti kandi ikindi nshaka ko ugenda usaba umugore wawe imbabazi. Nuko nyuma naje gusaba umugore wanjye imbabazi, ndavuga uti byagenze gutya, umugore wanjye barasaze. Arambwira uti wandayeho. Umugore wanjye arambwira uti sinagumana nawe. Umugore arasara neza biba birebire, umugore arambwira uti sinagumana nawe wandayeho. Nuko urugo rwanjye ruri kugenda rusenyuka, tumaze icyumweru tutavugana, arara mu cyumba cye, nkarara mu cyanjye, ariko maze iminsi ambwira ko n'ubundi tugiye gutandukana, kuko abibona ko tutazigera tubyarana, byibuze agende buyiyakire nyine birangiye, ariko tutari kumwe. Niyo situasiyo ndimo bro. Uwo mugore yarantuburiye atuma n'umwanya nti umva mana, sinzi ukuntu nabikubwira. Yego,
Oya, uriya madamu wanjye se? Oya, madamu wanjye ntacyo namushinja. Kumuca inyuma si uko hari icyo nari namumuranye. Umugore wanjye yakoraga buri kimwe. Gusa wenda ibyo byo kuvuga ngo gusesanya, ngo gusoma ibipipi, oya. Twakoraga ibyacu dusanzwe tuziranyeho, buri uko ububanye n'umuntu muba muziranye, hari ibyo abagukorera ukabikunda, nubwo ukabone nubwo yaba adakora ibyo bindi by'ikirenga, ariko hari utujesite abagukorera ukadukunda. Rero umugore wanjye ubwo nyuma wenda bitaje kugenda neza, ariko icyo gihe nta kibazo twari dufitanye. Yararyoshye, wenda nta mazi menshi yagiraga, ariko yari ameze neza, nta kimwe na kimwe namushinje. Uretse ko twategereje umwaka wa mbere ushira kubyara byaranze, umwaka wa kabiri uraza, umwaka wa gatatu uraza, umugore nawe ugatangira kwiheba, nanjye ntangira kwiheba. Twajya kwa muganga uti turabona nta kibazo mufite, mutegereze ubwo n'iby'Imana. Kumva hahandi twageze aho rwose umugore wanjye dutangira kujya tubana nabi, tuvugana nabi, kubwo nyine kuko nta munezero uba uri mu rugo. Umwaka wa kane wituyemo, noneho naragemba nk'umusazi, ndavuga uti ntabwo uru rugo nzarugumamo. Nibwo rimwe nagiye ku rusengero, hari umugabo nyine twari duturanye yarambwiye uti ariko Dieudonné wazaje tukajyana mu rusengero k'Imana ishobora byose, ukinginga Imana, Imana ko tutayitegeka, Imana ko tuyitereta tukayinginga, wazaje tukajyana mu rusengero ahantu nsengera, ukiyambaza Imana, uti ukareba ko utazabona umwana, uti kandi n'ibinanga uzaguma mu kwizera, wumve kandi imigambi y'Imana, utari ko ihangane ku cyumweru tuzajyane gusenga. Ni umusore twari duturanye itaranashaka, nuko yajyanye mu rusengero bwa mbere. Ubundi ibintu byo mu rusengero nari narabivuyemo maze kwiheba, nari nsigaye nirwa mu nzoga kuko nabonaga nta bundi buzima, kuko narebaga nanone nkavuga ninjya gushaka umwana hanze bizatera andi matiku mu miryango, nkareba umuryango nashatse mu muryango wiyubashye, noneho sinzi ibyo bazankorera, mbese biranshanga. Ubwo naragiye rero ku cyumweru njyana na wa musore gusenga, ari naho naje guhurira n'uwo mugore w'umuhanuzi twaryamanye. Tugeze ku rusengero Yohana, barasenze, uwo mugore ndahamubona, umugore ufite umwuka rwose, kuko hari nk'umugore yahagurukije aramubwira uti wa mugore we, uti mu gitondo uza, uti arwo nari kumwe nawe, uti hoya, uti si ubwa mbere duhuye, uti yego, uti usohoka mu muryango wawe uje gusenga, ni wakubitanye n'igishyari cyapfiri imbere y'umuryango wawe. Umugore aravuga uti yego, uti arwo nari kumwe nawe, uti hoya, uti nabimenye nte, uti Imana ni ikimenyetso yakweretse cy'uko sinzi ibintu yamubwiye, ibi n'ibi n'ibi bihagaze, ni ikimenyetso Imana yambwiye ngo mbikubwire, ugire kwizera, ni ikimenyetso. Nta bakuruze, nta bagize bate, kira gikeri wakubitanye nacyo ukagira ngo kizanye, cyari ikimenyetso. Umugore sinzi uti musore yahagurukije aramubwira uti wa musore we, uti ntago ari umusore, ni umugabo, uti ntumaze imyaka itatu mu rushako warabuze umwana, uti yego, uti ndakubwiza ukuri ko mu mezi atatu w'itariki n'iyi umugore wawe azaba atwite. Kandi kuko narakomeje nsengera, aho nyuma baje kuzana bashima Imana, baravuga uti wa muhanuzi byatubwiye byarasohoye. Niyo mpamvu naje kubona ko uriya muhanuzi atabeshye, naho nahereye mwizera. Nanjye ubwo ndatangira niyambaza Imana, buri munsi nkajya nza gusenga, aparika imodoka yanjye hariya nkaza nkasenga, bajya gutura nkanitura amafaranga menshi, urumva. Ubwo narakomeje niyambaza Imana, rimwe rero sinzi ukuntu narasohotse njya hanze ngiye gutaha, kwa kundi uri gufungura imodoka uri kwinjira, mbona wa muhanuzi aje nyuma yanjye, arambwira uti bite, uti ni byiza, uti maze iminsi nkubona hano ariko ngufitiye ubuhanuzi, uti ndashaka kugusengera, uti nabibonye ko umaze igihe kinini warabuze umwana, uti ndashaka kugusengera twinginga Imana kandi nizeye ko izaguha umwana. Nuko yambwiye uti ngakira nimero zanjye tuzavugane. Twahanye nimero, umugore dutangiye kujya tuvugana, urumva. Ajya nza ku rusengero arambwiye uti nimbona umwanya nzaguhamagara uze nkusengere iwanjye mu rugo. Iwanjye mu rugo tuba dutuje turaganira, tukiyambaza Imana, tukirwa mu masengesho. Uti
nzaguhamagara nimbona akanya musengere musabire umwana. Ubwo umugore rero narategereje nategereje igihe kinini cyane. Nyuma y'igihe wa mugore yaje kumpamagara, icyo gihe ari ku cyumweru naje gusenga n'ubundi arampamagara ku ruhande arambwira uti ndashaka ejo bundi ku wa mbere uzaze kundeba iwanjye nkusengere. Uti Imana irashaka kuguhuza ayo marira. Uti hari ibintu Imana yanyeretse nzabikubwira dutuje byatumye utabyara. Ubwo naragiye mbibwira n'umugore wanjye, umugore wanjye nawe umugore yari amuzi aravuga uturiya muhanuzi arahanura, genda umwegere wumve ibyo akubwira. Ku wa mbere ubwo nagiye kure wa mugore iwe mu rugo, bora n'umugore w'umukire cyane arabanza aranyakira, afite za firigo hariya, afite ibintu byinshi hano, abana be babiri bose biga hanze, n'umugore w'umukire cyane. Umugore aranyakira, hashize umwanya ari bwo twatangiye gusenga rero aratangira nkorakora mu bipipi.